Uyu munsi nshaka kubasangiza inyigisho ivuga ngo kumenya ko imbere uzahura n'ibibazo. Inyigisho isa n'iteye ubwoba cyangwa se n'itangaje, ariko ndayibaha uko nayihawe. Igihe nazirikanaga ku masomo atagatifu y'iki cyumweru cya gatanu mu byumweru by'igisibo, iyi nyigisho niyo yaje mu buzima, numva niyo ndabasangiza. Kumenya ko imbere uzahura n'ibibazo. Aya masomo aradufasha uyu munsi ni Ivanjili ya Yohana umutwe wa 12 umurongo wa 20 kugera kwa 33, ndetse n'ibaruwa yandikiwe Abaheburayi umutwe wa 5 umurongo wa 4 kugera kwa 9, n'igitabo cy'umuhanuzi Yeremiya mu isomo rya mbere umutwe wa 31 uhereye ku murongo wa 31 n'ubundi kugera kwa 34. Kumenya ko imbere uzahura n'ibibazo. Ngiye nkimara guhabwa inyigisho, numvise isa n'iteye ubwoba, ariko nibuka ko nta n'igitangaje kirimo. Imana yacu ishimwe. Nta n'igitangaje kirimo, kubera ko none se hari umunsi ijambo ry'Imana ritatubwira ko tugomba guhora twiteguye, bisongeza aho ngaho. Ndetse mwibuke no mu gukomezwa abakomejwe, abenshi muri mwe duhabwa ingabire y'ubushishozi. Umuntu ushishoza yagombye kubona ko kuko iyi si igizwe n'ubugome n'akagambane ku buryo tugomba guhora twiteguye. Niyo mpamvu rero inyigisho yazi igihe kumenya ko imbere uzahura n'ibibazo. None se uretse ubujiji cyangwa nyine kutareba kure, hari utazi ko azapfa? Hari utazi ko azapfa? Ariko hari igihe tubyibagiza ugasanga twibereyeho nk'abatazapfa, ugasanga iyi si tuyibayeho nk'abatazapfa. Ariko ibyo ni bwa bujiji bwo kutareba kure nyine, kuko burya twirirwa duhibikana tugira gute? Ariko icyo turwana nacyo ni ukurwanya urupfu, n'urwanya inzara aba ari kugira ngo adapfa, n'uhibikana kugira ngo arebe ko yatera imbere. Byose burya ni ukurwanya urupfu, ariko amaherezo mujye mumenya ko n'uwarurwanya ate, amaherezo ruzanatujyana. Umuhanzi w'umunyarwanda aravuga ati, ahubwo ku muntu uzi ubwenge haranira kumenya ngo uzaba usize iyihe nkuru hehe imo musozi, uzasiga iyihe nkuru imusozi. Ari nacyo Yezu aduteguza muri aya masomo uyu munsi. Duhere kuri Ivanjili ngo Yezu reka mpere ku murongo wa nyuma mbere yuko njya cyane muri Ivanjili. Umurongo wa nyuma kwa Yohana umutwe wa 12, ubwo umurongo wa nyuma twazirikanye umunsi ni wa 16. Ngo nuko arababwira ati ngo abigishwa ngo ibyo yabivuze yerekana urupfu yari agiye gupfa. Ibyo yavuze ni ibihe? Murabona ko ngo yari agiye Yeruzalemu, yari ageze i Yeruzalemu ngo harimo n'Abagereki. Rero muri iki gihe uko Yezu yegerezaga, mwibuke turi ku cyumweru cya gatanu, turi kwegereza ibihe bya Pasika. Igihe Yezu yari azi neza ko agiye gutanga ubuzima bwe, muri icyo gihe ni nacyo gihe yari amaze kwamamara, ubu twagiranye ku musitari, amaze kumenyekana. Ndetse muzi ko ari na kenshi bashatse kumufata ngo bamwimike ku ngufu, kuko wabonaga ko uriya azabaviramo umwami ukomeye uzabafasha guhashya ingoma y'agahotoro bari babayeho. Ibyo uko bagendaga
bavuga ati twabonye umuntu uzatubera Messi uzatubera umwami uzagira gute hari ubwo wundi bamufashe kugira ngo bamwimike ngo nuko abaca mu myanya y'intoki arigendera ibyo bigahuza na cyagiye babwiye ati ingoma yanjye si iyi si ariko abantu bo babibonaga muri iyi si bati none twabonye Mesiya twabonye ugiye kutuyobora natwe tukabaho ariko isi n'isi ni nacyo nshaka kugira ngo umunsi dutindeho Yesu baramushakisha ngo bamusuhuze ngo abakoreho ngo abagire bate ndetse n'abapagani hano ngo nabagire kibashaka kumubona ngo babwira Filipo nawe aragenda abwira inde abwira Andereya ndetse ngo barajyana bajye kubwira Yesu ngo bashaka kukukoraho bashaka kukubona Warabona umuntu uri gushakishwa umuntu abantu bagize igihangange umuntu bari gusingiza umuntu agira akenshi abantu bageze aho baragwa batangira kumva ko ishema ari ryawe batangira kumva ko isi bayigize iyabo nyamara Yesu uyu munsi aratubwira ngo ntimuzagwe muri uwo mutego niyo abantu bagusingiza kajana ibuka ko imbere hari iki hari ikibazo niwagira n'amahirwe ntuhure n'icyo kibazo ariko uzibuka ko imbere yawe hari iki hari uru ari urupfu niyo wagira uti Yesu yahise ababwira ati ariko imbuto yiteguye mu gitaka ngo ihugute abandi barore kumusingiza ariko we arabahinduriye ati imbuto yiteguye mu gitaka ngo ihugute ntishobora kwera izindi mbuto ashaka kubereka ko nubwo amusingiza ariko azaca mu rupfu kugira ngo yigarure benshi kurusha kugira ngo yere imbuto kuko buriya mu rupfu rwe niho benshi bazamenya uwo ari niho bazamenya ko ingoma babwira atari iyisi ariko ziko buri iyisi hari wa magana y'urupfu rutabaho hari abantu yewe yari kubaseka ibi gusa se yari kubiki iryo banga ryo kunyura mu rupfu n'ibyo Yesu yaje kuduhishurira naryo tugomba kwitoza gucamo kuko bya bibazo byose tunyuramo bitwereka ku rupfu koko rudutegereje imbere mumbare kuruvuga cyane ariko ruriho nyine twarutsinde twagira icyangombwa nuko bwa bushishozi butwereka ko ruriho nyine ahubwo koko tugahora twiteguye atangira kubigisha ukunda ubuzima bwe kurusha Imana kundusha uwazabubura ariko uwemera kubuhara agirira Imana uwo azabubona ariko ngo ibyo yabivuze yerekana urupfu yari agiye gupfa icyagira ngo natwe mu buzima tujye tubona ko hari ibibazo bitegereje imbere yacu riguretse n'ibyo murabitswe umuntu agenda kura abakuze bari hano bambera umugabo uko umuntu agenda kura nikagenda ahura n'iki nibibazo sibyo ra uko umuntu agenda kura niko agenda ahura nibi nibibazo wende hari ubwira ati wende hari nimbara kuba mukuru nibuka hari umusore umwe mu bya bibazo by'intambara twanyuzemo n'iki yihutira gushaka avuga ngo hari kera ko yari impfubye agira ngo hari ndibuze kumugarukaho mu buhamya bwe usore bise magorwa agira ngo hari niho ubuzima bugiye kumuryohera ati narababaye nagize nti ati reka nshaka wenda hari naruhuka no ahubwo niho urugamba rugiye gutangira ko bakurwa ntaga ari umukino ntaga njye wayihinge ahubwo icyo uriya musore yabuze ni ukumenya ko mu buzima ibyo bibazo agomba guhangana nabyo were gushaka kuvuga ngo ngiye gukemura ibibazo ahubwo ushaka kuvuga uti ngiye guhangana n'ubuzima ndi kumwe n'undi tuzabana naho kumva ko ari we gisubizo cy'ibibazo byawe byo nawe ari guhangana n'ubuzima ntaga ari uzakubera ikibazo ahubwo mufatanye ibyo bi kuko iyo tubyumva nabi tubitwara nabi nyine Imana yacu ishimwe yego n'amahirwe turayagira ariko kujya kuno kono muri ya mahirwe ibyago bidusanzemo ukicuriza ubukwe bwawe muri ubwo bukwe amakimbirane akazamo amarozi akazamo intambara ikazamo kandi wari wicurije
wari wicurije ubukwe no muri amahirwe ibyago bidusangamo ariko ugihumura uvuga uti ibi byose nziko Imana iri hejuru ya nziko Imana ihari ariko n'abanyarwanda abasokuruza bacu bari barabibonye ibanga ry'ubuzima hari imigani y'abanyarwanda yagendaga yerekana ko ubuzima koko bamenye ubwo ari bwo ukumva wenda umunyarwanda avuze ngo bucya bucyana yandi ni nkaho bavuze bati uramenye uyu munsi umeze neza ariko ejo nta wamenya bucya bucyana yandi cyaje kuva umunyarwanda aravuze ati ubambisi ntakurura kubera ko nyine uyu munsi uhagaze neza uyu munsi sirakuryoheye ariko ejo nta wamenya wikwiga kubera ko birababaza nk'ibwo n'umuntu w'umukristo ageze amahirwe wenda akabona ako kazi keza akabona ayo mafaranga agacuruza bikamuhira agashaka neza bikamuhira akagira urugo rwiza bikamuhira ugasanga atangiye gukandagira abandi bitonde ubambisi ntakurura imbere ufite ikibazo ufite ikigeragezo nibyo wiratana wasanga uzabisiga kumenya ko imbere uzahura n'ibibazo ahubwo ibanga no guhora witeguye hari umugani muri minsi uri kugenda ukwira abantu harya muzi ngo umugani uri kugenda ukwira muri iyi minsi ngo isi ntisakaye isi ntisakaye nawe yakunyagira reka gukandagira ariko iyo abantu bari gupfa ibintu ugasanga n'amasambu umuntu agize gutya imbagara yimuye agize gutya agasanga arahinze arakorogoshoye umukinga agize gute ugasanga urugo rwe amazi arayoboye ayayohereje mu wawe kuko ibizabe wawe ntabyitayeho ariko itonde nese kuri uri kwifuriza ineza uri kwifuriza ubukire wenda uzanakira da ariko ejejo wundi iyo sambu yawe wagize neza iyo nzu wagize neza ukayobora iwo abandi uzanayisiga ariko se uzasiga ahubwo iyihe nkuru imusozi ibyo banga abantu ntabwo baritekerezaho guhora twiteguye umuhanga umwe mu by'ubuzima yaravuze ngo buriya ari ibintu bibiri tugomba guhora twiteguye guhora witeguye guhemukirwa ndetse n'umuntu utakekaga ko yaguhemukira manage shimwe abakuru muri hano murabizi guhora witeguye guhemukirwa n'umuntu utaruzi ko ashobora kuguhemukira ikindi guhora witeguye kuzapfa cima hari abantu muri iminsi ubona muri ibintu bya silence byaje ukabona umubyeyi yageze atya uko ahembwa agafata uduhumbi tungahe akajyana kuri banki azirikana ngo ayo mafaranga azafasha umwana wanjye uri kumva uwo yamenye ko ubuzima ataburambirijeho unarageza amahirwe abonye akazi uko ahembwa uduhumbi 50 bitanu akabijyana kuri banki azirikana ko umwana we ayo mafaranga azafasha umwana we kwiga ejo bundi yakwigendera iyo silence izatangira kumugoboka uwo yamenye ibanga ry'ubu buzima hari abandi babibereye aho mwagira nta nicyo no kwigwa kandagira abandi ntazi ko n'ubuzima ashobora kuzawuvamo isi yayigiziye ni inshuti magara reka sinakubwira ni ukwica agakiza ubambisi ntagira ati ntakurura uko bimeze Yesu rero we igihe yavugaga ibi bitwibutsa rya somo rya mbere ry'umuhanuzi Yeremiya aho yavuga ati dore birujujwe ngo igihe kiregereje Uhoraho avuze atya maze nzagirana isezerano rishya n'umuryango wa Isiraheli n'uwa Yuda
rizaba ritandukanye n'ibyo nagiranye n'abasokuruza babo ni kwa Yeremiya umutwa 31 uhereye ku 31 n'ubundi iryo sezerano ni rya Yezu yashaka kubabwira aho noneho Imana ubwaho izamanuka kugira ngo umuntu abone urukundo rwayo bavandimwe niki tutabonye k'Imana idukunda kugeza ku musa kugeza ku musara none na nubu turacyahugiye mu bushuti n'isi aho guhugira mu bushuti ni Imana amaherezo aba yaye uyu munsi dufungura amaso turebe urukundo rw'Imana ugeranyije n'urukundo rw'isi isi wagira ufite wagira uzayisiga n'abambari bayo Yohani none ukunda kuvuga ngo abisi nibutarabamenya uzanabamenya umuntu araguhemukira ukayirwa isi uyu ni wa mugore nishakiye ni wa mwana nibyariye ni wa mubyeyi wambyaye cyangwa ndi kurota Kristo yeza kuzwe umuntu mwegeze kumbwira ati niba utaragirirwa nabi n'uwihaye Imana ntabwo uramenye ubwenge mu yandi magambo uwihaye Imana mu mubyeyi none yahuye n'ubuhamya aramuhemukira kuvuga ngo guhora witeguye ko ushobora kugirirwa nabi n'uwariwe wese ariko ibyo ntibigutera umunabi ahubwo ibuka Yezu ku musaraba none se Yezu abamubambye yabakoreye iki ahubwo si urukundo mwibuke ya ndirimbo muryango wanjye muri misa twisubiramo muryango wanjye nagutwaye iki ko nagukoreye ibitangaza kuvana mu Misiri nkagira gute none wowe umpembye ku kumbamba ku musaraba Kristo yeza kuzwe ariko Matayo we n'ubu kwa atanga ubuhamya Yezu iyo nabi yose y'isi arayireba maze aravuga ngo ariko muri ibyo byose abo bagome barakabaho ariko hagowe abo bagome bashaka kugusha abagira neza abakristo abanyantege nke bashaka kubagusha ngo ikiruta nuko babazirika urusyo ku rutugu bakajugunya mu nyanja Yesu yanga abo bagome ntagaruka ashigikira abo bagome abangurunuka abo bashaka buri gihe bakurura impaka zango turwane abo bagambabira abandi abo buri gihe bigize inshuti z'isi kuko twaremewe kuba abana b'Imana mu gusohoza kugira ngo ntatinda cyane nshaka kugaruka kuri ya nkuru ya magorwa ndababwira magorwa igice cya gatandatu magorwa igice cya gatandatu nyine yahuye n'ubuzima mu buzima bwa magorwa agahora avuga ati iby'Imana ikora ni byiza ndetse akongeraho ati byose bihira abakunda Imana urya mu buzima mu Kristo bwawe uzagira ijambo ry'Imana rikuyobora turanabivuga muri Zaburi ngo ijambo ryawe rimurikira intambwe zanjye ese ijambo ry'Imana rikuyobora niriye makorwa rero umwana wavutse agasanga ni impfubyi yewe wa mugani akura gutyo ubwo babare wo mu ruho iki cyakora ka umukristo aba umukristo aho yakoraga bamagira amahirwe bakamureka kajya gusenga arasenderezwa ariko wa mugani aravuga ati ariko byo byose naragowe reka nshake niko gushaka avuga ati wenda ibibazo biragabanyuka harya ngo wishakira umugore ngo bikagenda bite ishyano rikinjira ntabwo mubizi ukishakira umugore ishyano rikinjira nuko nyakugira ibyago muri ubwo buzima ni iki urushako ntirwamuhira dore ko n'ubwana bwe butamuhiriye n'ubusore bwe butamuhiriye nyakugira ibyago n'ubundi aho yarabonye akaraka kubera ubwitonzi bwe abararizi bakoranaga bagambanira ikigo bayiraga barabigambanira ahasigahe babonye ko bafashwe bahimbira amagorwa magorwa igice cya gatandatu arafunzwe
cyakora muri bya bindi bantu banyuze mu by'intambara n'iki amazi mu myaka ibiri intambara irabaye baramufungura asigaye yinjira igisirikare gutyo yinjira igisirikare kubera ubukristu bwe ndetse kumva ko ibyo yakoraga byose yabikoreraga imana afandi aramureba afandi witwaga rumashana aramureba amugira isikoti we atari uko bahuje ubwoko atari uko agize gute ahubwo ubunyangamugayo yamusanganye ariko magorwa akunda kuvugira ijambo ati ibyo imana ikora ni byiza ati kandi byose bihira abakunda imana rumashana we yari umupagani ibyo imana ntiyabikozwaga mu bwana bwe ari ku rugamba yarwanye intambara nyinshi ageze ku ipeti rya koroneri ntago byoroshye ko iby'Imana ntacyo bimubwiye yakundaga uwo muskoti we bagapfa icyo ki ngo iby'Imana ikora ni byiza kuko iryo jambo ntago umupagani yaryumva nyakugira ibyago kuko bajya ku rugamba nta rugamba rurashyuha rugamba rurashyuha noneho wa mwafandi baramugota bagiye kumwica sinzi Scott uko yahagobotse igihe yari kugundagura ufite inkota agiye kuyimutera Scott abahageze ahita murasa ako kanya kwitabara bibaho nyine ariko koroneri wo bari barangije kumuca uko inkota yari yayifashe mu ntoki neza intoki zari zarangije kuvaho magorwa ari kwishima ati ndatabaye abarongera avuze ngo ibyo Imana ikora ni byiza wagikenya ibyo Imana ikora ni byiza ikiganza cyanjye gicitse hafi yo kumufunga umujinya umaze kuva muri afandi aramufunguza cyakora uko yari yanamutabaye ariko nyine wumva afandi yarakanye iyo Mana bavuga bibaho cyakora hadashize nk'ameza ngahe baba intambara iba irubuye yo bagomba kujya kurwana batangira kureba mu mabatayo yose n'ibiki cyakora koroneri umasha nawe baramureka kubera ko yari afite iki ikibazo iyo ntambara ntiyifuzwaga na benshi kuko baramaze kurambirwa urugamba nuko umasha nasibwa asigaye abandi abagiyeyo bose baguyeyo maze rumasha narabyitegereza agaruka kuri rya jambo ngo ibyo Imana ikora ni byiza nanjye wumva naguye nk'uko abandi bose bagize bate agarukira wa mu Scott we aravuga koko ibyo Imana ikora akamuga ntaho gahuriye n'urupfu sibyo hari abandi ni ikimuga ariko ntaho bihuriye n'iki n'urwo rutindi rw'urupfu ngo byose bihira abakunda Imana none afanda atangira kumva akamaro ko kuyoborwa n'ibyo jambo ry'Imana koko byose bihira abakunda Imana reka mbabwire mu buzima bwanyu bwose aho waba uri uzamenye ko Imana ni Imana ikomeye ubwo buzima bubi tuzabucamo iki tuzabicamo ariko hejuru hari Imana ibyo bibazo bya buri munsi tuzabicamo ariko uzibuke kwiteganyiriza nyuma w'ubuzima hari ubundi buzima ibyo nibanga abantu batazi niyo mpamvu bashaka kwibera muri isi gusa kumenya ko imbere uzahura n'ibibazo ukamenya kwiteganyiriza niyo mpamvu abantu baciye kenge ikintu cya mbere iyo umuntu agenda abyiruka niko ashaka inshuti nyanshuti burya aba yiteganyiriza kandi akihutira gukiranuka burya ngo n'ubundi umuswa ngaragwa urubanza umwana we urubanza rwamunaniye mu gihe umuhanga we yihutira gushaka gutuma nta kizagora umwana nguwo uwamenye ubuzima icyari cyo bavandimwe rero ubuzima bwacu natwe turushaho kureba isi ariko turushaho gutumbira Yesu ku musaraba uko yatsinze dore turi hafi kugera kuri Pasika yacu uko yatsinze niko natwe tuzatsinda ahubwo aho kugira inshuti isi tugira inshuti watubambiwe adutsindishirize ubuzima bwacu
ugire iherezo ryiza. Icyo ni cyo mbifurije kuri iki cyumweru cya gatanu cy'igisibo, maze ntangire mbakumbuze Pasika yacu ari twibutsa insinzi yacu. Imana ibahe umugisha kandi bakomeze. Nyagasani Yesu abane namwe.